Urumva se be? Hajye twe twavuganye ko tugiye gukora ubukwe. Ngaho ibaze wallahi, none nabonye watangiye kujya mu bandi bapeyi. Ngo natangiye gutera amavi. Sure bazi. None iyo ureka nkaguterera ivi, ko ari wabyanze? Narabyanze. Wa utabyanga, sinakubwira ngo dutere amavi ukabyanga. Ako jita, kuki umfrapa? Wallahi jya ubona mwe gufura. Ariko sinagufurapa gute, chérie wanjye? Rwose kuri gangster, nanjye di gangster, ko mukundira ukuntu ubu ndabona ubw'ubusilenge bw'iki, buriya njye ukuntu mwemera be. None se njye subizi? Manu, njyewe ukuntu ikintu mwemera se urakizi mo be? Manu, unamo utuntu tw'udusilenge, unamo utuntu nyine turi ukuntu n'iki n'iki twa hato na hato. None wallahi ngaho ibaze, none WhatsApp wagira ngo ujyaho, ariko ugapostinga ntusubize call, ndaguhamagara ngasanga uri kuyivugira ngo ngeze, noneho umuniga wanjye baramutwaye, umutima we barongeye barawibye tayari cyangwa? Wa mukobwa uzi ko bamufashe se, ariko ari kuri RIB. Ntacyo mfataho. Uri mukobwa ntakirimo. Yego. Wallahi ntacyo mfataho. None se mope? Yo. Dutegure ubukwe ku buryo saa 8 z'ijoro tugomba kuba tumaze gukora ubukwe, abantu bose bariye banyweye. Ubu ni saa ngahe kuri telefone yanjye? Bera ku isaha mbwiye tujye dutegure ubukwe. 4:45 sho. Tegura ubukwe none mu kanya saa 7, ubukwe buba bubaye ku buryo saa 9:30 turaza kuba tuvuye muri réception. Hanyuma dot irabera hehe? Gatangira saa ngahe? Saa Gihita utegura, uhita utumira abantu, ibintu byose za invitation tuzohereza vuba vuba, ubabwira ati tugiye gukora ubukwe butunguranye. Subiza no umuryango ntacyo urabufata, ariko barabyemera. Yego. Eko ntakirimo. Ese papa na mama bababwiye ko wasariye jitafa muko? None batabizi se, babumva ataramvugira kuri telefone batazi ibyo ari byo? Ego kwa mana we.